Ndagusuhuje nitwa Leonce Kwizera. Mu kiganiro twabagejejeho mu minsi yashize hano kuri Kwizera Leonce Official, tukababwiraga impamvu zituma abakire bakomeza gukira cyane n'abakene bagakomeza gukena cyane. Kuri icyo kiganiro hari abatubajije icyo umuntu uhembwa amafaranga make yakora kugira ngo nawe yivane mu bukene. Iki kiganiro kirasubiza icyo kibazo. Nugitega amatwi kugera ku musozo wacyo kirajya kurangira wamenye icyo wakora ukivana mu bukene bwabaye ndanze. Kabone naho waba uhembwa amafaranga wowe ubona ko adahagije. Ikindi kandi nawe wemerewe kumbaza ikibazo ku mafaranga muri comment cyangwa se ukanyandikira kuri Facebook Leonce Kwizera hanyuma nawe nkagusubiza. Hari ikinyoma abantu benshi twabeshywe nubwo ntazi uwacyadukanye. Abantu benshi bazi ko buri gihe igishoro ari amafaranga kandi menshi, aho uba wumva abantu barira ngo nta gishoro bafite kugira ngo bagire icyo bakora, nyamara ibyo si byo. Yego amafaranga nayo ni igishoro ariko si cyo gishoro cyonyine, yewe si nacyo kiza mbere rwose. Dore igishoro cya mbere ukeneye kugira ngo utangire kwinjiza niyo waba ufite akazi kaguhemba amafaranga make, mbega ka kazi twita ko ari kabi. Icya mbere ukeneye ni ubumenyi. Ubundi mu mutwe wawe ushoboye gukora iki? Mu mutwe wawe harimo iki? Igishoro cya kabiri ni imibanire myiza n'abandi. Abo bantu bakuzengurutse nibo bakiriya bawe ba mbere. Igishoro cya gatatu ni igihe. Nyuma cyangwa mbere y'amasaha y'akazi kawe kaguhemba make ukora iki? Reka noneho turebe ingingo ku ngingo, gusa ndabanza kukwibutsa ko intego y'iki kiganiro ari ukureba uburyo umuntu ufite akazi yita kabi yakabaye ashaka ubundi buryo bwo kwinjiza kugira ngo abone amafaranga yunganira umushahara we muke, dore ko abahanga batugira inama ko mu nzira njyabukire tutagomba kwiringira inzira imwe yo kwinjiza. Niba ibyo tubyemeranyijweho, reka tujye ku gishoro cya mbere, ubumenyi ufite mu mutwe wawe. We wanze ibibazo uti nubwo nkora aka kazi kampemba make ubundi ni iki kindi nzi gukora? Ushobora kuba uri mwarimu ariko ukaba uzi no gusudira, gukora iby'ubwiza, kudoda cyangwa kubaka. None ukibaza uti kubera iki ubumenyi bundi mfite ntabubyaza umusaruro? Niba uri umunyonzi cyangwa umuyede ukaba uzi kubyina, kuki kubyina byo utabibyaza umusaruro? Niba uri umukozi wa leta ariko ukaba uzi n'ibintu bya graphic design, editing cyangwa drawing, kubera iki ibyo bindi bitaguha amafaranga? Mu by'ukuri reba neza, hari ubundi bumenyi ufite. Ubwo bumenyi ufite bukumariye iki? Mbere yo gutekereza ku mafaranga kugira ngo ubone ubundi buryo bwo kwinjiza, banza ibibazo uti ubundi mfite ubuhe bumenyi, kuko nicyo cya mbere gikenewe na mbere y'amafaranga. Reka turebere hamwe igishoro cya kabiri, uburyo ubanye na sosiyete ikuzengurutse. Tekereza niba discipline yawe igerwa ku mashyi. Ninde mugenzi wawe uzaguhuza n'abantu be ngo baguha akazi? Ushobora kuba uri umwarimu ariko ukaba uri indaya cyangwa uri umusinzi. Ninde muri bagenzi bawe uzaguhuza n'umukire baziranye ngo aguhe umwana w'umukocinge? Niba muri sosiyete utuyemo cyangwa ukoreramo wirirwa ucagagurana n'abakuzengurutse, nunashinga aka business nta n'umwe muri bo uzaza kuguhahira. Urugero, uri umuganga ushinze alimentation mu kigo cyangwa hafi yacyo. Niba utavuga rumwe n'abakozi bagenzi bawe, aho kugushorera bazakugambanira, ya alimentation yawe baruhuka ari uko ifunzwe cyangwa se nawe wirukanwa ahubwo. Igishoro cya gatatu, igihe. Mu by'ukuri ni gute ukoresha igihe cyawe? Tuvuge ko ufite akazi ukora kuva mu gitondo kugera nimugoroba, kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu. Amasaha ya mu gitondo mbere yo kujya mu kazi uyakoramo iki cyakwinjiriza? Amasaha ya nimugoroba nyuma yo kuva mu kazi yo uyakoramo iki cyakwinjiriza? Akazi akariko kose ukora hari amasaha umara utari mu kazi, muri ayo masaha ukoramo iki cyakwinjiriza? Uhinze imboga ntiwajya mu kazi uvuye kuzuhirira mu gishanga, cyangwa ukajya kuzuhira uvuye mu kazi ka nimugoroba. Niba uri mu mujyi uzindutse ugakora ikiganiro ukagishyira kuri YouTube cyangwa TikTok, izo mboga ntizazajya ziguhemba? Ubona umwanya weekend yose uyikoramo iki kikwinjiriza? Ahubwo ngo muri weekend ni ugusohoka ukajya mu kabari no ku mazi, ubundi ukarara ureba umupira, ukabyuka ujya ku kazi wanakerewe ufite hangover. Mu kazi kose ukora reba niba nta gihe upfusha ubusa kandi cyakabaye kikwinjiriza andi mafaranga make yakwiyongera kuri ayo ngayo akazi kawe gasanzwe kaguha.
Mu gusoza iki kiganiro reka nanakubwire ko ibi bishoro uko ari bitatu ari nabyo umuntu udafite akazi akeneye mbere yo gukenera amafaranga. Ubumenyi nibwo buzatuma uguha akazi akaguha, cyangwa ugatangira kwikorera akantu runaka winjiza amafaranga yawe ya mbere uzaheraho waguka. Uko ubanye na sosiyete ikuzengurutse nibyo bizatuma uba ufite perimi ukabona uguha ikinyabiziga cyo gutwara. Washinga aka bizinesi niyo kaba gaciriritse ukabona abakiriya. Ni nabyo bizatuma kandi uzaba uzi kubaza no gusudira ntihagire ukwikururira akwinjiza muri atoriye ye. Naho igihe cyose utazakoresha neza igihe cyawe, ibyo ni ibisanzwe. Igihe kizagusiga usigarurira mu myotsi, kandi amakosa yose uzakora bitinde bitebuke igihe kizayakwishyuza. Niba rero ukora akazi kabi, rekera kugafata nk'aho ariko kazi k'indoto zawe. Reka kwicara ngo ushyire akaguru ku kandi nk'aho ako kazi ariko ka nyuma wari ukeneye. Ahubwo gafate nk'aho ari essence, peteroli cyangwa fuel izagufasha kugera ku kazi wahoze wifuza. Utwo dufaranga duke uhembwa gerageza kudutangizamo ubundi buryo bwa kabiri bwo kwinjiza buciriritse bijyanye n'urwego uriho. Ikosa uzakora ni uko uzasuzugura uburyo bwa kabiri bwo kwinjiza buri ku rwego rwawe, ugashaka gutangiza uburyo bwo kwinjiza bugusumbye. Icyo gihe bizakunanira, uzahomba. Gutera imbere ni gake gake, intambwe ku yindi, nta gusimbuka nk'uko Karl Marx abisobanura. Njye nitwa Nahonse Kwizera. Ntiwibagirwe gukora subscribe tujye twiganirira ku mafaranga. Hasta la victoria siempre.